Mu minsi ishize y'akamyo yanjye barayifashe Magerwa, hari ibyo ntari nujuje. Ndimo ndagerageza kugenda mbitunganya, ariko biri sawa, nta kibazo. Ndetse shaka ro mbonye cya gisambo cyanyambuye, niko shaka. Mbona imisatsi yanjye yashajera nzara wakura kino gihugu ayampara, ariko arayampa. Ubu noneho nshaka amafaranga yanjye. Wambabarira. Oya, nta bintu byo kukubabarira. Wambabarira. Ah, no, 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 tubireke. Amafaranga yanjye, buri munsi uhora unkwepa, unkwepa, unkwepa buryo utaba umujura se? Ntabwo ndi umujura. Ahubwo noneho ndanakwijyanira. Ase boss, wambabarira. Amafaranga yanjye niyo nshaka, nta kindi nshaka. Mfite umuntu ugiye kunyohereza amafaranga. No, ibyo by'abantu ntabwo mbyumva. Njye naguhaye amafaranga yanjye, umbwiye ko ugiye njye dira mu gitondo ukanzanira amafaranga. None Oya. sasa wowe umwaka urashize umbona unkwepa, unkwepa, unkwepa gute? Dari umuzungu, reba hano. Oya, ntabwo nshaka kureba amatelefone, jya uvana imitwe yawe Ase aho ngaho. reba hano umuzungu, reba hano. Hari umuzungu ugiye kunyohereza Okay, amafaranga. Oh, urabona? Ndabona guhamagaye, ngaho itabe ushyireho on speak kandi nanjye numve. Hello. Oui, chérie, umeze ute? Ubaye iki se ko nahise umva nyine hari akantu nagira ngo nkubwire kandi keza. Mfite ibihe bibazo se kandi noneho reka nkubwire rero icyo nkubwira. Nshaka kujya muri sitasiyo. Basi n'30,000 byonyine. Okay. Reka ntegereze, ndaje wenda nk'isaha yonyine basi. Okay. Kumbe ndagukunda. None rero twumvishe neza. Yeah, mama. Amafaranga urayafite? Ntabwo byumva, ariko Bari kuguhamagara utange amafaranga yo humura. muri salo yo kwigira ibiki. Abakobwa barasabye. Basaba, basaba. Uretse gake mbanze neza. Genda. Nayo ubusa tuzongera duhure sha, tuzabonana. Ntugire ngo uzajya uhora. Anigendere. Ho, ujye mbwiye ko urareke. Wa mugore, kora ukamubaye iki? Waba ubireke mwana. Wagira ngo uribye. Abantu b'abagabo bahura n'uruva gusenya. Ubaye iki se? Wowe ahubwo nari nakubona nagushakaga sha bro wanjye. Wampamagaye? Nari kuza kukureba iwanyu. Ugiye se ubundi? Aka matara nahorana, Imana izanakwibagiza. Ni uduhumbi utu. Avuye kuri ibi. Niwe muvandimwe wanjye. Kandi ubwo ugiye gusenga. Reka maze mbabaza. Buri munsi muramuvuga ngo ngwino tugere mu kazi karyamye. Noneho nkajya kubona nkabona uraje ngo urashaka amafaranga. Ese ubu bwa amafaranga nawe ukoze iki amafaranga yose? Nugira akazi, icyo ni icya Nimba mbere. mubwira ariko. Hari akazi ugira. Ni ibiki muri ibi? Urabona umugore wanjye. Nta mugore ugira. Nta Mbese iyo mugore shiriwe ugira. ntabwo aba ari umugore wawe. Waramukoye se? Naramukoye. Ntabwo wamukoye. Mbese bigaragaza Ni ko inshoreke yawe. tubyiboneye. Nyine mutse udufaranga. Ntabwo twita udufaranga ukagira ngo ni Kwishyura iminsi itarenze 2. Uzanyishyura ryari? Iminsi 2. Umunsi turi ku cyumweru. Ahubwo reka noneho muri amafaranga ni menshi. Ahubwo wowe icyo nakubwira cyo ngwino tujyane mu materaniro. Ibintu byo gusenga ubu ntiwajya Ngwino tujyane mu materaniro. Guterana se nerana iki ubundi wowe mba nerana. Ceceka se, ubugabanya akavuyo. Ni njye uri kuguza cyangwa urimo kuguza undi? Nyine wowe ndikubwira ngo Si njye urimo kubwira. Nimba ndakubyumva. Gabanya gake, reka gake. Twajya wongera nakwiba. Uri kunguza, uri kunyishyura. Babarira. Ntabwo ari uko baguza, wumvishe se? Ntabwo ari uko baguza, nta nayo mfite. Nta nayo mfite. Wambabarira. Ujye wiga ikinyarwanda. Wambabarira. Nibyo wanshakira. Niwe nshuti nawe neza. Ese ubundi uvuye he? Uvuye? Wabona wa mugabo ari. Uramuzi? Ndamuzi. Wa mukire. Uri hariya hirya mu gasantere yaranyishe. Wabaye karyamye neza. None se Alex ko nta deal yagirana Ijambo nawe? mvuze wumvishe mvugamo amafaranga. None se ubwo We banza wari umutwe umwigeze 50,000 ubireke. Nayo mfite mwana. Ahubwo umukozi w'Imana, ngwino tujyane mu Imana. materaniro. Kandi nyamara Nzaterana mu kabari mwana kurizana irindi wawe. Uramutse uje Uvuze ngo? Uramutse uje nko Ubwo yavuze ngo izina ryawe. Iryo zina mpora muririmba rya. Uramutse uje mu materaniro, wowe ndabona ibibazo byawe byakemutse. Ibibazo? Ese ariko byihorere. Njye nzatera muri zana irindi wowe ntabyizo. N'ubundi niho uzapfira wakanyagwa. Mwabaye abantu b'Imana. Nimba ari amafaranga unezeho, Genda. n'ubundi karitsiye yose Genda. urakuzi, Genda. we nujya wishyura. Genda reka kurera induru. N'ubundi nkaba ni impamvu Ajye kwa Alex Karafero reka yarakurukana. atankopa iryo cupa. Ubwo ngubwo bazabuca. Ngo Genda tabaza. ntabwo ngukeneye. Genda wa kagabo wajya. Nyamara ubu nkuye mu mwuka. Wazi ubugabo bw'iki gihe. Ibyo bw'iki gihe. Sawa wenda nabo baragukambanira.